Wiyahuza ibiyobyabwenge kuri nawe ubwawe umeze nkaho utiyizi, udafite n'intego. Umusaza aravuga ati: "Wowe ubwawe uriyizi wa muginga we." We mumureke uno musaza, uriyizi. Genda umuseriveri uriya ubona hariya mu gikoni uteka babita ba chef. Uriya ni chef, ni umutetsi mu gikoni. Video cleaner. Uriya ntukubura hano, areba agakubura akabari, ibyo turabizi ko ari umukubuzi. None weho urinde, nyagasani? Musaza, wowe urinde? Genda umuseriveri, wowe urinde? Forbes లో వచ్చింది మీ నాన్న. Uwagiye mu kinyamakuru cy'abakire aricyo Forbes ni papa wawe, ntabwo ari wowe. నువ్వు కాదు. Ntabwo ari wowe. Umukire ni so, we ntabwo tukuzi. Umukire ni so wakoze akazi ashinzwe, we nta kazi wigeze ukora, ntawe ukuzi. Njye birazwi, ndi umuseriveri, nkorera amafaranga yanjye nkayavunikira. Wese ukora urya amafaranga yandi, ukorera amafaranga yandi ya so. Buriya nibyo bavuga ati: "Umwana utwara imodoka ya se, ise yamuguriye," uwo mwana mu bandi bagabo ntakagire ijambo avuga mu gihe abandi bagabo ari kubwira bafite amagare biguriye. Hey, wowe imodoka yiguriwe na so, njye ndi ku igare nihigiye, ubwo se waza umbaza iki mba nkufite? Hey, umusore yabitekereje biramucanga. Hey, yahuye n'umuseriveri amubwiza ukuri ati: "Njye ndi umuseriveri, njyewe navunikiye niyo byaba 10,000 ku kwezi. Weho urya we wakoreye iki? Ubundi ushinzwe iki ku isi? Ukora iki?" Umusore yaje gukora siporo, yacitse intege. Uzi ko koko ndi imbwa? Ubundi ndi igiki? Nta kazi agira ngo avuge wenda nkunkura iki. Ni ukwicara nk'ikintu cy'ikigabo n'ibyanwa urya amafaranga. N'imbwa yaramubonye inanirwa gukora siporo, ibona ko bosi nta byishimo afite. Katorore, izi ni intangiriro. Umusore yabitekerejeho ariya magambo. Utayatekerejeho nawe uri kureba iyi filime, nimba uzi ko umeze nk'uyu musore, bitekerezeho. So nimba afite amafaranga naye yavunikiye, nawe menya ibyawe. Hey, ntango wapi wana, njye se ko mu rugo dufite imitungo nakwirirwa nigora? Si ibintu uko bihari, ibyo ntabwo ari ibyawe, ni iby'iwanyu. Umusore no kurya byaramunaniye, yabonye kuko karimbwa ka gakobwa ka Mugida karamuhamagaye. Bwa buryo abarezi bw'umukobwa bwirirwa bamuhamagara ngo tujye mu kabari, arabukupa. Buno bugoryi nabwo ni ubuncuka ngo ndarenze, kumbe harenze papa, atari njye urenze. Alo, ninde tuvugana? అమ్మా. Ni njyewe. Wowe ndetse wenda kuzi? మనిషి లక్ష్మిని. Ni Lakisimi, wa mukozi w'inaha, wa mukozi. Dore nanone ngo umukozi umukorera avuga ati: "Njye ndi umukozi wo muri uru rugo." Nanone nabitekerezaho, n'abakozi bankorera bafite titre, bitwa abakozi bo mu rugo, barya amafaranga bakoreye. Njyewe bandusha agaciro, ndya amafaranga ntazi nahava. Nabyo biramubabaza jyajyajyajya. Farm house కి కూరగాయలకు వెళ్ళాలన్నావుగా, driver Venkatesh వచ్చాడు. Hano hari umushoferi waruje, kumva ngo umushoferi araje nabyo bikamukanga, n'abashoferi akumva bamurenzeho. Hari n'abashoferi baryayo bavunikiye, njye njyewe navunikiye, njye ndi igiki? Umusaza yambwiye ati: "Baza wowe uri igiki ku isi? Ukora iki? Urinde?" Njye ndi umusobanuzi, mfite inganda, mfite ububari, amahoteli, numva mfite amatitre menshi. Umusore yaje kwiyahuza ibiyobyabwenge, noneho nta nshuti ye n'imwe bari kumwe. Bariya abaginga bandira amafaranga ntibambwire icyo ndi cyo. Yaje kwiyahuza ibiyobyabwenge, bamubwira ngo ibiyobyabwenge buriya bishobora kuba byaguha akantu k'ubwenge nyine, asuka y'amayoga. Byamucanze, byamucanze. Ariya magambo ubona ndetse ku